hahirwa ufite isase hahirwa uwatore tuzamura ibiganza twese hahirwa ufite isase hahirwa uwatorewe tuvugirize Imana impundu tuzamura ibiganza hahirwa ufite isezera hahirwa uwatorewe. Iki gisirimba habe na Satani yotunyuzamo ijisho tukama twicara ngo ubwo senti yijimije nanone bokongera umunota umwe tukarangiza gahunda kuri kanuni ibyo sivyo ba naho nitwama twicara ngo senti yijimije Satani nayo yotunyuzamo ijisho. Sema haleluya. Urera mana urera mana urera aho urera mana urera mana urera mana urera mana urera twase wambukisha musabwa wetwage papa
manunejeje imitima yacu twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none mwami udukumbuje w'ijuru manunejeje imitima yacu twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none mwami haleluya haleluya manunejeje imitima yacu twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none mwami turasubiramo manunejeje imitima yacu twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none mwami yo haleluya hahirwa ufite isezerano dufite isezerano hahirwa hahirwa uwatorewe hahirwa ufite isezerano hahirwa uwatorewe turibare hahirwa ufite isezerano hahirwa uwatorewe tuzamura ibiganza twese hahirwa ufite isezerano hahirwa uwatorewe tuvugirize Imana impundu tuzamura ibiganza hahirwa ufite isezerano hahirwa uwatorewe ngwino twese hahirwa ufite isezerano hahirwa uwatorewe ngwino haleluya hahirwa ufite isezerano hahirwa uwatorewe umwana wimbazwe Kristo Halleluja, halleluja. Tuma talanda viserite talamarga. si mimi ninasema ni Baba Imana yakoze imirimo, Imana yarigaragaje. Wakoze ibitangaza w'Imana. Wagaragaje imbaraga zawe.
tuzamure Yesu icyubahiro. Sema haleluya. Haleluya. Reka dutange haleluya. Hanyuma umuyobozi wa gahunda Aho. sinzi ko yokwemera ko twe kwicara. Sinaje wari wabakasi. Iki gisirimba habe na Satani yotunyuzamo ijisho. Tukama twicara ngo ubwo senti yijimije. Nanone bokongera umunota umwe tukarangiza gahunda kuri kanuni. Ibyo. Sivyo ba? Naho nitwama twicara ngo senti yijimije. Satani nawe yotunyuzamo ijisho. Sema haleluya. Haleluya. Reka dutange haleluya. Cyane. Sawa. Bishop yatubwiye muri burakeye. Yatubwiye ngo ibintu byose ngo bipfira mu kumvira bikanakirira mu kumvira. None yeme dusengera akagace. Sivyo mwabera bimana. Dusengera akagace kubera ko niko kazagahesha umuntu kwizera cyangwa kakamuhesha kutizera. Tuzamura amaboko. Twayazamuye. Haleluya! Haleluya. Tuzamura Yesu cyuba. Sema haleluya. Haleluya. Mwenka bakinguruka musabwa. Ariko musabwa aracuranze. Musa ucuranga Imana papa. None sinzi icabaye kugira ngo Pastor Revera ahora biyama kuri iyo migozi. Musa mwegera senti gute? Cyangwa umuntu azacurangira abantu atarimo kubona. Muza mubanza mureke tumubwire ngo yihute cyangwa yitonde. Kamwe muza muzina mwerekeye kuri musabwa. Zagenze gute mwabana abakobwa n'abahungu? Mwigire hariya hari umwanya. Hano nta Yesu mwohabonera. Ubundi muza muzina mwateye abakristo migongo gute? Agahanga niko kaza kagaragaza ubwiza bw'Imana. Sivyo pastor no. Iyo ubona urebanywe n'umuntu gutya mu maso. Aza kubona mu bwiza bw'Imana nawe ukamubona mu bwiza bw'Imana. Wotera umuntu mugongo akabona ubwiza bw'Imana. Gahe curanga twese twerekere ingi. Ni murangiza mukinguruke musa. Kara! Kara! Tuvugirize Imana Karuru. Kara!
umugisha mwicare mugubwe neza. haleluya. Hanyuma tugiye kumva ijambo ry'Imana. Nyuma y'ijambo ry'Imana muvuge ngo amen. Sefa. Ese ko mutikirije muvuge ngo amen. Haleluya. Nyuma y'ijambo ry'Imana turaramya Imana, dusenge, dusirimbe kugeza dutashe. Reka rero twakira ijambo ry'Imana, dukomeye Imana amashi menshi cyane. Ayo mashini muhaguruke twakira ijambo ry'Imana, muhaguruke twakira ijambo ry'Imana twese. Impundu n'amashini z'umwami Yesu. Mani baho umugisha. Kera mwicaye nimuhaguruke kandi ntimuririmba ko ndashaka ko muramya Imana mu bundi buryo bwo guhoberana, uhobere babiri gusa, byibura abantu babiri wari